Nigeze kubaza ababyeyi banjye bambwira ko impamvu banyise Areruya nuko njye navutse mu bihe by'intambara. Ikintu cya mbere ugomba kwirinda ku rubyiruko iyo ukora umwuga wo gusiganwa ku magare, wirinda ibiyobyabwenge, ukirinda indaya. Njyewe buriya mu buzima bwanjye nakuze numva yuko ntazashaka umukobwa wa kure, nubwo adahari tuba turi kumwe ku mutima. afite n'izina nkunda ryenda gusa n'iryanjye. Turabasuye mu buryo butunguranye, muraza kutwihanganira. Nta kibazo, rwo n'urusorwa. Nkuko mubibona rero, iyi ni Rio Mix TV ibasuye muri aka kanya mu rugo rwanyu rushyashya. Twavuga ko rukiri rushyashya. Tugize n'amahirwe kuba tuhabasanze muri kumwe na madamu, mwicariye muri salo muganira, ni byiza cyane. Ariko noneho reka twinjire mu kiganiro nyirizina. Wibwira abafana bawe, hari abafana bawe bari hano hanze bagukunda, bagufite ku mitima, babifuza guhora bamenya umuntu wabo, ubuzima bwe nyirizina. Reka dutangire rero wibwira abakurikiranye iki kiganiro. Murakoze, baje kubashimira mwe mwadusuye. Ni ibintu by'agaciro kubona mudusura. Umuntu yabonye umuntu umusura aba yumva anezerewe ku mutima. Icyo navuga, nabanza nkasuhuza abafana banjye abakunda umukino wo gusiganwa ku magare, n'abankunda muri rusange. Ubu ngubu ndi umugabo, ubu ngubu ndubatse cyane, ndi kumwe na madamu. Gusa icyo nababumya nkabasaba n'ubunya bagumye bamfane kandi bananshyigikire, bashyigikire n'abandi bagenzi banjye bakora umukino wo gusiganwa ku magare, kuko icyorezo cya covid cyadukomye mu nkokora, ntabwo tukibona imikino ihambaye. Buri muntu tugende tuyitabire tubashe gutsinda ngo babatubone hanze. Niyo mpamvu na benshi ntabwo bacyumva amakuru yacu bitewe n'uko nta mikino tukibona. Gusa nabizeza yuko covid kugenda igabanyuka kandi ko imikino igiye kwiyongera, tukongera tugasubira nk'uko twahoze na mbere. Nabasuhuzaga muri rusange. Dukomeje, Areruya Joseph. Benshi bazi Areruya Joseph, ariko by'umwihariko bazi Areruya. Areruya ubundi ni muntu ki? Areruya ni umuntu ukunda Imana n'abantu, kandi ni umuntu ukunda akazi akora. Ni n'umuntu uzi kugisha inama cyangwa se akagira inama n'abandi runaka babona bari mu nzira itari nziza, bashaka kujya mu nzira nziza. Kandi Areruya ni umuntu ukunda kugira amatsiko buri kimwe cyose. Yego. Reka mbonereho nanakubaze, kubera iki wabuze impamvu ki ababyeyi bakwise iryo zina Areruya? Nigeze kubaza ababyeyi banjye bambwira ko impamvu banyise Areruya nuko njye navutse mu bihe by'intambara, mvuka nyine badatekereza yuko nshobora kubaho, bitewe wenda no kubona umuntu umubyeyi yatwite, hari ukuntu agenda mu nzira pande imisozi agira gute yikubita hasi. Rero mvuka muri icyo gihe, urumva nimara kuvuka nibwo bahise bakomoza kuvuga ngo Areruya. Ubwo rero rikomerezaho bahita banyita Areruya gutyo. Umunsi wawe nyirizina nka Areruya Joseph tuzi, Joseph icyamamare hano muri Afurika, Joseph uzwi na buri muntu wese, ukundwa na buri muntu wese, guhera ku mwana kugeza ku mukecuru. Ndatekereza ko Joseph iyo bavuze izina Areruya amenya uwo bashatse kuvuga. Niba bavuze Areruya Joseph, direct ahita yumva igare. Icyo kintu wowe uracyumva ute cyangwa urakivugaho iki? Ikintu nakivugaho, iyo wenda
nshiyana aho ati aleluya umwana cyangwa se umuntu mukuru ni motivation kuri ngiye kuko ndakeka ntago bamenye ku bintu bibi bamenye ku bintu byiza niba nshiye ahantu abana bakiyemera ati aleluya aleluya urumva mpita numva ko ibintu nkora ari byiza n'icyatumye abantu bamenya ko ari cyiza niyo mpamvu kano kanya ndi nyubaha muri projet mfite no kuzabitoza abana yaba bankomokaho cyangwa se n'ab'inshuti n'abavandimwe bazaba bavutse bakeneye gukora iki kintu kugira ngo nabo bateze imbere nk'uko nanjye cyaneje imbere numva ariyo motivation numva abantu bamvuga ku izina ryanjye aleluya. Umunsi wa Areruya Joseph, umunsi wawe buri munsi, umunsi wawe muri mu by'ukuri ubumeze uti? Umunsi wanjye bitewe n'ubuzima twe tubayeho bwa buri munsi hari umuntu aba afite ibintu byinshi bitandukanye ariko byose ugomba kufite porogaramu yabyo kugira ngo ubashe kubifatanya. Gusa umunsi wanjye ndabyuka ndiba ndukora siporo nkajya kuyikora, nyuma ya siporo nkajya mu yindi mirimo isanzwe yaneza imbere n'ejo ubundi kuko umukino w'igare urarangira. Iyo urangiye ugomba gufite ikindi kintu cyo gukora, ntabwo ufite kwicara ngo ndananiwe muri ibi ngibi, dushaka n'ikindi kintu cyo gukora kuko kano kanya ushobora kuba nawe uri umukameramani cyangwa se ukora n'akandi kazi ejo ukumva wagiye mu bindi bintu. Urumva rero mpanga umunsi wanjye bigendeye n'ubuzima njye mbayeho. Iyo mvuze mu gitondo abyutse ubwo negura breakfast yaba hari nkayifata akomeza nkajya mu myitozo nava mu myitozo akomeza no mu yindi mirimo. Tugane ku ruhande ho gatoya ariko muri career yawe y'umukino w'amagare, ndashaka kukubaza kubera iki wahisemo uyu mukino w'amagare mu gihe hari indi mikino za football n'ibindi, kuki wahisemo umukino w'amagare? Ubundi mbere na mbere nyiri umwana akundaga atletisme kuko nari nzi kwirukanka, kuko abantu benshi barambwira ngo uzi kwirukanka za mu athlete, noneho ariko bisanga siyo talent wenda mfite nifitemo indi mana. Bisanga noneho n'umubyeyi wanjye ari umbyara data yarakoraga uwo mwuga, noneho biza gusanga nebyisanzemo nyine mbona byo ndabishoboye, bya bintu natwiza byo mu atletisme ndabireka nkomeza cycling kugeza n'ubu nayinunze. Nkuko mwakomeje kumwumva rero ni Areruya Joseph, benshi mwagiye mumenya, hari abagiye bamumenya ku mukino w'amagare nyine muri rusange hano mu Rwanda by'umwihariko. Areruya Joseph wagiye uzana ibikombe byinshi, imidari myinshi hano mu Rwanda. Turagira ngo twinjire neza muri career yawe y'umukino w'amagare, ariko nanone tuganisha ku rubyiruko rw'ubu. Niki wavuga kuri uyu mukino w'amagare, niki wabwira urubyiruko muri rusange ariko wibanze ku mukino wawe nyine n'ubundi w'amagare? Icyo nabwira urubyiruko nuko siporo muri rusange sibye n'igare, siporo ni ikintu cyiza, by'umwihariko igare ryo riri special kuri ibyo byose kuko bisaba gukoresha umubiri wawe wose. Ikintu cya mbere ugomba kwirinda ku rubyiruko iyo ukora umwuga wo gusiganwa ku magare, urinda ibiyobyabwenge, ukirinda indaya kuko benshi umwana wese w'imyaka 18 byose biyishoramo, ntabwo ibyo kandi nabwo ufite ubushobozi bwo kugira bwo kunyonga iryo gare, ntabwo ibyo bintu ushobora kubyishoramo ngo unyonge n'igare ngo bizajyane, ntabwo bishoboka kuko igare saba kuruhuka igihe kirekire. Niba wanyonza amasaha 4 mu gitondo ku igare ugomba koza ukaryama byibuze isaha 1 n'igice, nyuma y'isaha 1 n'igice ukongera ugafatana indi saha 1 n'igice nanone ukora ibijyanye na stretching cyangwa se aho na gym ukajyamo. Urumva ikintu nabwira urubyiruko nuko rugomba gukunda umwuga wose wa siporo rwirinze ibiyobyabwenge kuko ntabwo ushobora kubifatanya, kuko nanjye byangiriye akamaro. Iyo nza kuba nagiye mu biyobyabwenge ntabwo bari kumva, wenda ntabwo bari kuzanira midari yose, ntabwo nari kuzanira ibikombe byose n'iyo midari, ntabwo bari kuzumva iryo zina ryanjye kuko urumva nari kuba nagiye mu bintu byinshi cyane. Iyo rero icyo nabwira urubyiruko nuko ikintu cyose ukoze uba ugomba kugifokasinga, nta kindi ukibangikanyije nacyo. Iyo utaza kuba uri umukinnyi w'amagare mu buzima busanzwe wari gukora iki? Iyo hataza kubaho ibintu by'amagare wari gukora iki? Iyo hataza kubaho amagare cyangwa se ni habeho wenda atletism kuko ni ibintu biri nakundaga, nari kuba umusirikare.
ariko umusirikare. Mwabyumvishe rero uyu ni Haleluya Joseph, umukinnyi kandi umukunzi w'amagare nk'uko mwakomeje kumubona, nk'uko mwakomeje kumwumva. Ariko tudatinze, ibumoso bwawe turi kuhabona umuntu umugore mwiza rwose. Hari abantu bakomeje kumureba bamureba ariko ntibabashije kumenya nubwo ababwengura umuntu w'umugabo, ariko nanone turagira ngo byibuze umutubwireho. Mbere na mbere ntabwo namuvuga kuko nawe mukuru yabanza akanivuga, none ibindi yamara kwivuga ibindi namushaka kubimbaza aho bimwerekeyeho nka nabivuga. Murakoze cyane, twajyaga nyine ngo dusaba uburenganzira. Turakwakiriye madamu, hanyuma muri kakajwi kanyu nyine kabamama gatuje, ariko nanone muze kongeramo gakeya kugira ngo ababakurikiranye muri iki kiganiro babashe kubumva neza. Murakoze, turabakiriye. Murakoze cyane. Amazina yanjye nitwa Uwera Josephine, ni umufasha wa Haleluya Joseph. Umugore we. Hari abantu benshi batazi umufasha, batazi gutandukanya umufasha umugore. Umugore wa Joseph, ukimara kumva ko Joseph agukunda kandi akaba ari umuntu uhora mu ngendo za hato na hato agenda gutya, wowe nta mpungenge wigeze ugira? Byarangoye kumwizera cyane, nawe arabizi, ariko bitewe n'ukuntu namubonaga n'ukuntu yagiye anyereka uko ari atari uko mukeka, byagiye bimpereza icyizere yuko yavamo umukunzi mwiza akavamo umugabo mwiza cyane. Byaje guhura gute se kugira ngo haze kuza Joseph, haze na Josephine, bize guhura kandi bize kubyara urukundo, rwa rukundo ruze kuvamo mu bana? Ni Imana yabikoze, natwe twisanze ari uko bimeze, nta ruhare twabigizemo. Izi saha rero uri umugore wa Haleluya Joseph. Josephine, mu by'ukuri biradushimishije kandi biraza no gushimisha abafana banyu. Mu by'ukuri hari abantu benshi bari bazi ko Joseph akiri ingaragu, ariko ubu ngubu ari dekarame amenyekanishije ko ari umuntu w'umugabo. Ni intambwe rero ndende, ni intambwe ikomeye cyane. Kuba umugabo ni ibintu bikomeye cyane. Ariko se wowe ubyitwaramo ute mu gihe abatari hano mu rugo rimwe na rimwe kenshi, cyane ko tuba tuzi ko bafite inshingano nyinshi zifitiye igihugu akamaro, zifitiye urubyiruko akamaro, zifitiye siporo muri rusange hano mu gihugu by'umwihariko akamaro? Ubyitwaramo ute muri za ngendo ze za genda garuka? Nsigara ku rugo nkamenya inshingano z'urugo, nubwo adahari tuba turi kumwe ku mutima, no kuvugana turavugana. Ubwo no kwa kumusengera nyine ngo agaruke amahoro. Uburyo ibintu byose nkoze mu rugo tuba twabyumvikanyeho, n'ubundi nkakora nkaho nawe ahari, sinumve ko urugo ari urwanjye gusa, ariko nyine nkakora aha babiri cyane, kuko n'ubundi turi umwe. Ngomba gukora kugira ngo urugo atazasanga rwarasubiye inyuma. Ni izihe ngamba rero ufite wowe nka madamu Haleluya, ingamba ufite ku mukino wa Haleluya nyine nyirizina, cyane ko ufite n'izindi nshingano zijyanye no kwita ku rugo no kumwitaho muri rusange? Urumva ko uri ahantu henshi. Ni izihe ngamba ufite kuri ibyo bintu byose? Mugira inama. Ikindi cya mbere ndanamusengera, nawe tugasengera hamwe ko turi abakristo, tukabiragiza Imana. Ubundi nkamugira inama, nkamutera imbaraga, nkamufasha ku bijyanye no kumwitaho, haba mu mirire no mu nshingano z'urugo muri rusange. Nkirinda kuba namuvunisha cyane, ahubwo nkamufasha kugira ngo adasubira inyuma mu mikino ye y'amagare. Cyane ko Haleluya ari umuntu nakwita ko ari ingenzi hano mu gihugu. Nubwo yaba atagiye gukina, ariko hari izindi nshingano ari gukora hariya kandi zijyanye na siporo kandi zifitiye n'igihugu akamaro. Reka tugaruke kuri Joseph, tunaboneraho umwanya wo kugushimira Madame Joseph, uburyo ukomeje kwita kuri Joseph nyine mugabo wawe,
komereza aho ngaho kugira ngo nawe atazasubira inyuma. Ni byiza cyane burya iyo ufite umuntu wasize inyuma akenshi ugira n'imbaraga mu byo wagiyemo. Areruya Joseph reka tumugarukeho, bwira mu by'ukuri abakurikiranye ikiganiro kuri Rio Mix TV, ubundi mu by'ukuri hari abantu batari bamenya amakipe wagiye ukinamo uburyo yagiye akurikirana. Nabanje mbere na mbere nangiye umukino wo gutwara igare, nabanje gukinira ekipe y'Rwamagana Les Amis Sportifs. Nyuma Les Amis Sportifs njya mu Butaliyani muri development team Dimension Data Kubeka. Nyuma yaho ngaho njya muri Derico Province Marseille yo mu Bufaransa. Nyuma yaho ngaruka mu Rwanda, nasinye n'indi ekipe amasezerano, ariko ntabwo nigeze njya kuyikina bitewe nuko hajemo covid, hajemo lockdown mu bihugu byose bituye isi, bisa naho bihagaze. Bisa kontara yari igihe gito cyari cy'amezi 6 kuko nari mfite gahunda yo gukora ubukwe. Iyo kontara birangira ntagiye gukinira ekipe bayitaga la pedale la protéine. Nayo niyo mu birwa by'Ubufaransa aho bita muri Martinique. Irarangira nyuma yaho iyo kontara ko nari maze gushinga urugo, nshaka kuba hafi y'urugo, mpita nsinyana na ekipe ya Team Benediction Ignite yo ku Gisenyi. Urumva ko wakinnye mu makipe menshi cyane kandi amakipe yihagazeho y'ibihangange, amakipe akomeye. Areruya rero kugeza izi saha turi kuvugana wibitseho imidari ingahe? Turabizi ko ufite imidari myinshi cyane wagiye ukura mu bihugu bitandukanye yo mu mahanga, by'umwihariko naha mu Rwanda. Ni imidari ingahe by'ukuri? Nyirarangije ntabwo nabasha kuyibara kuko ni myinshi, cyeze byamfata umwanya kubanza nkikira nkayibara. Ntabwo ari myinshi cyane kuko itabarika, ariko ni myinshi, ntiyajya munsi imidari 10. Burya imidari 10 ni myinshi cyane, ari myinshi ku mukinnyi. Hajyeho n'ibikombe wagiye utsindira ibikombe bitubera nk'ama stages cyangwa se amaturu waragiye witabira ugatsinda. Ibi byose biberwa mu midari n'ubundi. Urumva harimo tudwana zo maze gukina, ushobora kuba ingeri nk'iya 7 maze gukina. Bashyiraho Gabo maze gukina zigera muri 4. Ni nyinshi turumaze gutwitabira, ni nyinshi kandi hose nagira nkora imidari. Nize mbogamizi rero wagiye uhura nazo muri uyu mukino wawe w'amagare? Icyambere iyo ugitangira ubundi imbogamizi ya mbere uhura nayo, akenshi ibintu tubitangira tukiri n'abana. Hari igihe ugwa ko butamenyereye umukino, ukagenda ukaza wenda uko koko si kwakoshotse ari inyama gusa. Abaturanyi cyangwa se inshuti z'umuryango zikavuga ati ibintu birimo bizakwica bivemo, ariko ko ufite intumbero y'icyo ushaka kugeraho bakomeza ugahatana kugeza ubigezeho. Imbogamizi nagiye ngira n'iz'abantu banjye nabanshi intege nyine ibintu ndimo ngo si byiza, kuko akenshi nabikoraga ndi n'umunyeshuri, bangoma ko ishuri ndihagarika nkomeze bitewe nuko nabikundaga ndabikomeza. Abo bantu rero nibambwaga ati ibintu urimo bijamo, jya ku ishuri uzakora n'akandi kazi, ariko ibintu bizakwica. Dore ejo waguye, uyu munsi waje waguye ejo, kuko nubwo nabwo nkacika amenyo, kuko nkamenye yanjye imwe namwe bamwe bayakuyemo andi arasudiye. Urumva rero nk'umuturage yarabibonaga akavuga ati uyu mwana azapfa, ibi narimo nta nubwo abishoboye, nta nubwo abimereye, wabimukuramo. Akenshi na kenshi n'ababyeyi ugasanga bamwe muri bo babiri muri umwe, hari abo mudahuza kuri icyo ngicyo. Hari abo mudahuza kuri icyo ngicyo, umwe avuga ati ibi ngibi bikomeze, undi avuga ati bireke mwana wanjye. Urumva aho ngaho nk'umwana nta nubwo ufite kubitekerezaho cyane, ufite challenge ikomeye. Icyo gihe rero kubona umwana yihitiramo agakora iki kintu, urumva ni imbogamizi. Gusa izindi mbogamizi zabaga ari z'ibikoresho, kuko umukino w'amagare urahenda. Igare rya makeya yo kwitabira amarushanwa mu Rwanda ntiryajya munsi ya 500. Ugasanga biragoranye rero kubona abana n'iryo gare, PS yanapfa. Urumva ababyeyi bamwe ntibanumvikanye neza ko bagomba kugusapotinga bazana hafi PS 50. Kumva 50 rero bisohotse mu rugo rundi rutanifashishe,
nta n'ufite n'akazi bose batunzwe no guhinga biba bigoranye cyane urumva uhora umwidindira uyu munsi bakayaguha ejo bakayakwima cyane kurusha no kubita imyaka 5 igera kuri 3 cyangwa se 3 umugumanukaho utaranatsinda rero muri iyo myaka 3 ushobora gukonsomya hafi miliyoni irenga cyane umubyeyi yabirebaga abantu hatembera uri kukugezaho urimo agenda usubiza inyuma urugo ugasanga urimo araguca intege ngo bireke urumva rero izo nizo mbogamizi zirimo muri rusange kugeza ubu ngubu niki kikugora hagati y'umukino wawe no kwita ku rugo cyane ko kwita ku rugo tuzi ko ari inshingano zikomeye cyane n'ibiki bikugora biteka nabyise nk'akazi ntabwo nabyise ko ari akazi ahubwo ni akazi bitewe n'uko ari akazi kanjye nkora kandi kantunze gatuma mbasha gucana amatara gatuma mbasha kuvoma amazi gatuma mbasha kwishyura umuzamu gatuma mbasha kwishyura transport gatuma mbasha kwishyura ibyo kurya ntago navuga wenda ngo sinzi ko nabivuga urumva ni inshingano nyine zawe kuri kote zombi ku kazi no ku nshingano z'urugo nge numva ko ikiza nuko wabonye umufasha kandi umufasha bimwe bajya bavuga ngo umufasha ugukwiye turizera neza ko Josephine azajya gufasha muri byose haba mu byo mu rugo ari byo bya bindi Josephine yatubwiye ati Joseph yavuye anga yagiye mu kazi nanjye nsigara nita ku rugo hanyuma yaza akaza kubona n'umwanya wo kuruhuka byaba byiza ndagira ngo wenda dusimbukeho gatoya twinjire twese dufite imiryango duturukamo kandi natwe dufite ingo zacu twagiye dushinga muri career yawe y'umukino w'amagare ni iki kintu cya mbere cyakunejeje muri career yanjye ikintu cya mbere cyanejeje byibuza nuko nabashije muri ikintu cyanejeje kuko numva kariyeri yanjye yatumye mbasha no kuba nabundi kano kanya ikintu cyanejeje nuko nabashije kubaka inzu kano kanya nkabona kodesha kuko buri umuntu wese w'igitsina gabo iyo avutse intekerezo zose ziba ari kubaka inzu cyane iyo wayigezeho rero urishima cyane n'ibindi byose biziraho nyuma kuko iyo wabonye inzu nibwo waza no gushaka umugore no kubyara abana n'izo nshuti zagusura zikabona aho zicara mwabyumvise rero Areruya Joseph amakipe yose yagiye akinamo ubu kugeza isaha ni umugabo wubatse ufite umugore urumva ko yaragutse mu nshingano yaragutse mu bikorwa yaragutse muri buri kimwe cyose ariko reka tugaruke gatoya niye mpamvu yatumye uhitamo mu gihe twari tuzi ko hari abakobwa benshi cyane cyane nkamwe baba star kuki wahisemo Josephine njyewe buriya mu buzima bwanjye nakuze numva yuko nazashaka umukobwa wa kure nzashaka umukobwa nzi kuko baravuga ijya gurisha ihera ku rugo kandi impamvu nanamuhisemo ni umukobwa uzi ubwenge cyane rwose rero nagize amahirwe mubona hafi kandi mbona azi ubwenge kandi mbona ibyo nshaka byose arabyujuje ku bw'amahire afite n'izina nkunda igenda gusa n'iryanjye nagira ngo ngire igisanisha gisa n'ibyuza n'izina ryanjye kuko ngira akantu k'umwihariko mu bandi bagabo kuko ni hake ushobora gusanga umugabo yenda kwitiranwa n'umugore we kuko ntiwabyumva yagira ngo wenda twabyawe n'umubyeyi umwe wenda urumva rero ni byinshi byankuriye kuri we bituma numva ko mukunze hari benshi bafite uburanga ku buryo bugaragara ariko we ku buryo bijyanye na mentalite yiwe yarakunyuze urubyiruko rw'ubu hari urubyiruko rugerageza gukora ariko ibyo rushatse gukora ntirubigereho nka Joseph ukiri urubyiruko wagize intego yo kuvuga ati reka ngewe icyo nkeneye nkihigemo ndebe ko nakigeraho byinshi wagiye ubigeraho rero Areruya wagiye ubigeraho kandi buri muntu wese arabibona
buri muntu wese yaba umufana wawe yaba n'utagufana usibye ko ntekereza ko nta muntu utagufana ibyinshi wagiye ubigeraho kandi ukagaragaza ko uri umuntu ushoboye. Niki rero wabwira uru rubyiruko rugerageza gukora ariko intego zarwo zihaye ntibabashe kuzigeraho? Ikintu cya mbere nabwira urubyiruko ni uko iyo wihaye intego cyangwa se ubonye n'akazi runaka ko gukora kaguteza imbere. Natanga nk'urugero, wana nk'umuntu yari koga mu kiyaga agiye kucyambuka, urabona yarimo ageze hagati aba agomba kumenya koga, ntago agomba guhagarara kuko iyo uhagaze urarohama. Ubwo urumva rero niyo mpamvu ikintu cyose ukoze uba ugomba kugikomeza kugira ngo kitagucika, yaba business ukora, yaba umurimo ukora, yaba ishuri wigamo. Iyo uri mu kintu ugomba kukijyamo wese, apana kukijyamo wenda uruhande rumwe yahanditse baye ntabirimo tejo n'ibyanzahita nkomeza ngende. Niba ubona uri mu kintu cyiza witekeza ko uzahomba cyangwa se uzunguka, gikore uhombe cyangwa wunguke, niho hantu uzakoreramo iterambere. Nunahomba ejo uzajya mu bindi. Inama nabagira ni uko iyo ugiye mu kintu ntabwo uba ugomba kukivamo cyangwa ujye ku ruhande, uba ugomba gushyira imbaraga zawe zose, nta na duke usigaje ku ruhande. Iyo ubikoze neza byanze bikunde ugera ku cyo ushaka. Yes. Areruya Joseph ni umwana uvuka n'ubundi ku cyamamare mu mukino w'amagare. Benshi abanyarwanda benshi usibye n'abanyarwanda n'abaturanyi bo mu bindi bihugu bakomeje kujya bumva bagiye bumva abatubanjirije bumva izina Gahemba. Izina Gahemba ni izina rizwi cyane rikomeye hano mu gihugu. By'umwihariko twaje gusanga Areruya Joseph ari umwana ukomoka kuri uwo musaza bita Gahemba. Iki kintu ni iki wakivugaho? Ikintu nabivugaho wenda kuba wenda ari impano y'umuryango gutwara igare, ntabwo ko ari impano nziza kuko buriya byerekana ko n'umuryango wifitemo imbaraga. Kuko akazi ko gutwara igare ntabwo ari akazi buri wese yaza ngo akore. Icya mbere nta mwana w'umuminisitiri wasangamo. Yego mu Rwanda ho ntibishoboka ariko i Burayi birashoboka. Mu Rwanda abantu baho baranegereje, ntabwo bumva ko niba umuntu ari umuyobozi yashyira umwana mu magare ngo amusapotinge. Kandi uwo muntu ufite abantu bafite amafaranga, ba nyiri inganda, ba nyiri ibintu bose nibo bafite ubushobozi bwo kugura n'ayo magare. Ariko usanga kenshi umukino w'igare usanga harimo abantu baciriritse, ntabwo ari abakene harimo abaciriritse. Gusa icyo navuga ko ngewe umwihariko wanjye na data umbyara ni uko twebwe twasanze ibintu tubikunda kandi dufite izo mbaraga. Ni nayo mpamvu wenda kano kanya mbikora, sinanjye gusa na murumuna wanjye arabikora. Ubwo tuvugana isaha ari mu Bufaransa, yagiye mu ikipe y'abatangije imyaka 23. Ubwo urumva ni ibintu by'umuryango ariko bisaba na sapota, kuko ikintu ugiyemo nta gusapotinga ntabwo watera imbere ku igare, yaba na football cyangwa se basket cyangwa se n'indi mikino yose itandukanye. Ibintu byose bisaba gusapotinga. Gusa ababyeyi bacu twebwe baradusapotinga mu buryo bw'inama n'ubw'amafaranga. Yego. Bivuga ngo rero tumaze kumva yuko byanze bikunze aho ya mpano yanyu ituruka n'ubundi ni hahandi kuri uriya mubyeyi wanyu. Bivuga ngo inkunga ye yagiye ayitanga kenshi, yabamaze kubona yuko we atakomeza akavuga ati reka nsunika abana banjye bakomeze bageraho njyewe ntari narabashije kugera. Ni byiza cyane rero, ariko reka tugaruke gatoya, wenda dusigeho umukino w'amagare gatoya, tube turetse gatoya twinjire mu buzima bwacu rusange. Twese tuzi ubuzima tuba tubayemo, tuba dufite ingo duturukamo. Zisaha uri umugabo wubatse, ufite inshingano zawe, ufite madamu, ejo muzaba mufite abana. Ariko se barumuna bacu twasize hariya, umaze kutubwira ko murumuna wawe nawe yinjiye mu mukino w'amagare. Iyo uza kuba utari mu mukino w'amagare, ndatekereza ko cyangwa papa wanyu atarabikoze, ndatekereza neza ko atari nawe kubijyamo, kuko nta hantu yari guhurira nabyo.
ariko hari bandi barumuna bawe bashiki bawe n'abandi bose tuba twasize hariya mu rugo. Niki uteganya mu buzima busanzwe kuri aba barumuna bacu cyangwa se abashiki bacu batari cyane cyane muri uwo mukino wacu w'amagare mu buzima rusange? Akenshi na kenshi icyo navuga n'ubusanzwe nge nakomoza ku bijyanye n'ibyo nkora. Kuko iyo ujya gufasha iyo ufasha umuntu ubanza ukiheraho ukareba ko se wowe ibintu ugiye gufasha icyo kintu uragishoboye, ahubwo se icyo kintu ugiye kuba wamuha wowe uragifite. Urumva niyo umuhaye ikintu umuha kugifite. N'ubusanzwe nubwo ngo turava ku buzima bw'igare, urumva akenshi igare riraza kugarukamo. Kubera ko urumva mbajije ku bijyanye n'icyo nasapotinga urubyiruko cyangwa se abana bakiri bato bashaka, abashiki bacu twasize mu rugo, abashiki bacu cyangwa se barumuna bacu. Sapota nge natanga kuri ngewe ari nayo planning mfite n'ibintu nshoboza muri gahunda nihaye, nshaka kuzasaba akarere, kuko buriya mu karere kacu ntabwo babikunda cyane nka za Rwamagana. Ntabwo birateye reba navukiye Kayonza, Rwamagana bari supporting. Urumva rero Kayonza iracyafite imbaraga nkeya. Ngewe ku bushobozi bwanjye ngewe ndumva nshaka kuzashyiramo imbaraga mu bijyanye no gufunda abana bato, natwe tukagira igicumbi cy'igare. Nk'uko bavuga ati Areruya akomoka i Kayonza, hakazavuka n'abandi ba Areruya bagera nko mu 100 bakomoka hehe i Kayonza, kandi ngewe nafonze. Urumva ntabwo nzabyishoboza, ni budget ikomeye. Niyo mpamvu nsaba abafite ubushobozi, nasaba n'akarere kugira ngo kansapotinge, byibuza ubumenyi ngewe mfite sinzabusazane. Kuko ubuzima tubayeho muri ino si turiho turi abagenzi. Ejo nshobora gupfa cyangwa se wenda nkanarambaho imyaka mikeya, ariko se mfuye bwa bwenge mfite mu mutwe nta mwana nabusigiye, ntacyo byaba bimaze. Amahirwe nagize yo kujya i Burayi, urumva hari abanyakayonza benshi b'abana batarakata i Burayi. Nge nagezeyo ndeba ibyo bakoresha, ndeba ubwenge bakoresha, bumwifitemo. Icyo ndi gushaka ubu ngubu muri planning yanjye niyo kubusangiza abo bana batoya kugira ngo nabo bashe kwiteza imbere kandi bubake n'igihugu cyacu. Kuko higiye hanze y'igihugu witwa umunyarwanda, ubu poromotsinze igihugu. Umuntu yakubonye hari wambaye jezi ya Rwanda tavuga tura n'umunyarwanda, ntago avuga ngo ni runaka, tura n'umunyarwanda. Numva planning yanjye niyo gumeza gufasha abana mu bwo buryo. Yego. Iyo bavuze Kayonza, iyo bavuze umukino w'amagare, akenshi igicumbi cy'umukino w'amagare, iyo urebye neza mu mukino w'amagare hano mu Rwanda, igicumbi cyawo kiri hano muri Kayonza. Impamvu uvuga ko kiri hano muri Kayonza nuko ibigwi wamaze kugeraho nta wundi mukinnyi hano ngira ngo muri Afrika wari wabigeraho. Ikindi umusaza papa wawe kubyara nawe aba hano muri Kayonza, bivuga ngo rero nawe nk'umuntu wakinnye cyane amagare kandi yageze nawe ku bintu byinshi. Ni ikihe kibazo ubona rero cyangwa se ni iyihe nama watanga by'umwihariko ku buyobozi kugira ngo wenda babe bafasha uyu mukino w'amagare kugira ngo nawe uzamuke? Ikintu cya mbere mbona ubuyobozi bwacu bw'akarere sapota bwatanga nuko banza bugashaka abantu bakoze uwo mukino. Apana ugabona umuntu inzira wigendera runaka utaragize ukora kuri uwo mukino, nta kintu kimwe yiza akoramo, nta makuru yawe afite ukamugira umuyobozi. Kuko abantu benshi mu bintu bijyanye na siporo baza bakurikiye amafaranga. Yajemo azashaka amafaranga kurusha ko yashaka abakinnyi bajya gutsinda bakigaragaza kugira ngo natwe tutere imbere, bakabahishishamo igihugu. Rero icyiza iyo uhisemo abantu bakoze uwo mukino b'inyangamugayo, bafite inararibonye y'ibyo bintu, nibo baza bakaba bagira bate basapotinga abo bana cyangwa se abanyeshuri bashaka kwiga iryo gare. Icyo navuga cyangwa se nabwira akarere ko kagomba gutinyuka kagashaka igicumbi cy'igare bakacyubaka, bakavuga ati twebwe niba tutari muri football
niba tutari muri cycling tutari muri atletism ni iki tugomba gushaka wenda sibareka no kwibanda ku igare gusa bo ni barebe wenda n'izindi siporo zitandukanye bashobora gufata abana batanu bakiri bato bakabigisha kwirukanka n'amaguru cyane kandi ibyo ntabwo bihenze cyane bashobora gufata ikipe imwe ya football bakavuga ati ikipe ni nko kumva Rwambagana yabayeho kumva n'izindi kipe za Gicumbi zagiye zibaho ntabwo tukagira ikintu cy'igicumbi runaka cya siporo mu karere kacu. Urakoze cyane rero Haleluya Joseph, ariko tugana ku musozo reka tugusabe byibuze ubwira abafana bawe ingamba ufite muri iki gihe nyuma yuko umaze kwitwa umugabo, ni iki uteganya gukora mu minsi iri imbere? Ikintu nteganya gukora mu minsi iri imbere ni usanzwe ndacyakomeje kunyonga igare, amakompetisiyo nayahari ariko hari Tour du Rwanda. Umwaka ushize ntabwo nabashije kuyisoza kubera ko ntari meze neza, ariko ubu ngubu umwaka ukurikiraho ngiye kwitegura kugira ngo nzabashe kubashimisha nk'uko nari nsanzwe mbikora. Numva rero ntego mfite ubu ngubu, nyuma yaho haza n'andi marushanwa nkabasha kuyitabira kandi nkabasha no kugerageza kuyatsinda. Tugana ku musozo rero turagira ngo tugaruke kuri Madame Joseph ariwe Josephine. Urumva ko umugabo wawe yaratubwiye ati njyewe ndimo nditegura mu minsi iri imbere kuba nakora ibitandukanye n'iby'umwaka ushize. Wowe rero witeguye ute mu kumufasha kuri icyo gikorwa ari gutegura? Ndabyiteguye kumufasha cyane, nabwiye ko ndi umufasha we. ntago njyamo cinege cyangwa ngo mubwire ngo ibyo bivemo, ahubwo nkomeza kumwitaho cyane. Ku bijyanye n'ibitekerezo mwitaho, nkamubwira icyaba cyiza. Kijyanye no kumufasha ku bijyanye n'urugo, nanjye ngerageza gushyiramo imbaraga nyinshi kugira ngo bitazamubangamira na kariyeri ye namusanganye. Ibyo ngibyo bikaba bizadufasha nyine. Urabibona ute se, wenda nkaguciye mu ijambo, urabibona ute ejo bundi nimuramuka mwibarutse umwana uwo ari wese, yaba umukobwa yaba umuhungu, muzakirungu Imana ibahaye umwana n'umwana, urabibona ute mu gihe Haleluya azahita avuga ati njye umwana wanjye ngewe riragare dore maze gukura, njye ndihaye umwana wanjye nakomereza aho nari ngeze? Wowe uzabyakira ute? Cyane ko ababyeyi baba mama burya imikino ya siporo ntabwo dukunda kuyikunda, ntabwo ababyeyi baba mama bakunda kuyikunda. Uzabyakira ute mu gihe umwana muzibaruka Joseph azavuga ati riragare ni iryawe komerezaho? Njye ntacyo byantwara, apfa kuba gusa umwana yabikunze atari ukubimuhatira. Ariko umwana naba abikunze na papa we n'undi azabimufashamo. Twebwe umwana wacu tuzamufasha bitewe n'impano twamubonyemo. Rero ntago navuga ngo nzamurwanya ngo abamama, ibyo byari imyumvire ya kera, ariko twabonye ko byose bishoboka. Umukobwa n'umuhungu bose bafite imbaraga, ahubwo wowe ugomba kumufasha ku cyo yashatse kugeraho. Namuha igare tukabona ararikunze, tuzamwihorera abikore, ahubwo tumutere imbaraga. Nitubona atarikunze ari ikindi kintu ashaka cyangwa se yifitemo impano, nacyo tuzakimufashamo. Icyo nicyo muzamufashirizamo. Yego. Ngaho rero turi gusoza, gira icyo ubwira abanyarwanda muri rusange n'abakurikiranye ikiganiro hano kuri Rio Mix TV, gira icyo babwira kuri uyu munsi. Icyo nababwira, ntago benshi bari banzi umugabo wanjye, n'ubundi nzakomeza kumufasha. Azagera kuri byinshi kurusha wenda n'ibyo yagezeho. Ntago nzamuca intege, azakomeza aho batari ndahababereye. Yego. Turagushimiye cyane rero Madamu Haleluya Josephine, turagushimiye hano kuri mikoro ya Rio Mix TV. Reka tugaruke kuri Haleluya Joseph tugana ku musozo. Ugira ubutumwa runaka wageneye abakurikiranye iki kiganiro n'abanyarwanda muri rusange, ubutumwa bwawe wagennye kubahereza uyu munsi? Ubutumwa nageneye
abaturarwanda cyangwa se n'abakunzi b'umukino wo gusiganwa ku magare yaba nkunda, icyo nabashishikariza ni ugukomeza kwirinda COVID-19 kuko iracyahari. Ntibivuze yuko kuba warakingiwe ko COVID itagufata, ishobora kugufata ukayitera mugenzi wawe utarakingirwa cyangwa undi muntu runaka ufite imbaraga nke mu mubiri, kuko nanjye utuvugana inkingo zose narazifashe ariko nkomeje kwirinda. Icyo navuga kindi ni uko abafite ubushobozi bwo gusapotinga igare cyangwa se niba hari nuze umwana ufite iyo mpano yamufasha akamuzana, natwe tukamuha izindi impanuro nk'abantu bazi uwo mukino, kugira ngo twese tubashe gutezanya imbere, tugire igihugu kizira umuze kandi gifite siporo nzima n'iterambere. Yes. Urakoze cyane rero. Iyi ni Rio Mix TV, twari turi kumwe hano na Areruya Joseph, benshi bazi na Madame we Josephine. Nkuko mwakomeje kubumva rero, turi hano mu rugo iwe, mu rugo nyirizina niho twari twaje kubasura. Reka rero tubifurize ibihe byiza kandi tubifurize kugubwa neza. Joseph uzakomeze ugira urugo rwiza, uzakomeze ugira imigisha myinshi kandi myiza hano muri urugo rwawe. Hanyuma tunashimira madamu wawe ko yemeye kutwakira, n'abamama bakeya cyangwa se n'abadamu bakeya bakunda kubona nk'inshuti z'umugabo we cyangwa abandi bantu babinjiriye mu rugo, ntibabyifuza. Benshi hari abatabikunda, hari abantu benshi batabikunda, ariko turashimira Josephine ko yabashije kutwakira, n'umugore mwiza. Reka rero tugushimire, mugira umunsi mwiza. Murakoze cyane.